Zaburi ya 2. Ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo, n'amoko yose yatekereje iki by'ubusa? Abami bo mu isi biteguye kurwana, kandi abatware bagira inama Uwiteka n'uwo yasize, bati: reka ducagagure ibyo batubohesheje, tujugunye kuri ngoyi batubohesheje. Ihora yicaye mu ijuru izabaseka, Umwami Imana izabakoba, maze izababwirana umujinya, ibatinyishisha uburakari bwayo bwinshi, iti: ni jye wimikiye umwami wanjye kuri Siyoni, umusozi wanjye wera. Ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati: uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Nsaba nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe, n'abo ku mpera y'isi ngo ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma, uzabamenagura nk'ikibumbano. Noneho mwa bami mwe mugire ubwenge, mwa bacamanza mwe zabo mu isi mwemere kwiga, mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe muhinda umushyitsi. Musome urya mwana, kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira, kuko umujinya we ukongezwa vuba, hahirwa abamuhungiraho bose. Amen.